Yes, twongeye kubereza ikaze kuri YouTube channel. Mu gihugu cy'u Rwanda rero hari amatangazo menshi yagiye asohoka by'umwihariko ibyemezo byafashwe n'abaminisitiri kuri tariki ya 29 ku munsi w'ejo washize. Hari ibintu byinshi batangarije abanyarwanda by'umwihariko abanyeshuri. Muri kino gihe u Rwanda rwaricaye rureba ibintu abanyeshuri bigaga cyangwa se tw'abanyeshuri ibintu twize nta kamaro bizatugirira. Igihugu cy'u Rwanda cyanzura ko kigiye guhindura amasomo cyigishaga abanyarwanda hakagira ayo gikuramo, kubera ko ni amasomo bareba bakabona yazanywe n'abazungu baza kubitwigisha, ariko ugasanga ayo masomo nta kintu na kimwe yamarira umunyarwanda urangije kwiga. Akaba ariyo mpamvu u Rwanda rwemeje ko rugiye gufata ayo masomo yose rukayatesha agaciro, rugafata ahubwo amasomo yagirira abanyarwanda induza akamaro, akaba ariyo batangira kubigisha. By'umwihariko hari ikintu kimwe gusa u Rwanda rwagendeyeho. Buriya mu gihugu cy'Ubushinwa umunyeshuri waho wiga, usibye umunyeshuri wiga ibintu bijyanye na politiki, abandi banyeshuri bose baho biba bigoye ko yakiga amasomo atarimo umwuga uwo ari wo wose wazamufasha mu gihe arangije kwiga akabura akazi ka leta. Rero mu Rwanda nabo bagendeye kuri ibyo ngibyo, baravuze ati hari amasomo atari ay'ingenzi tugiye gukuramo ari nayo tugiye kugarukaho, noneho turekeremo twongeremo ahubwo andi masomo yari yaraburijwemo n'abanyamahanga, kubera ko babonaga ko igihugu cyose kize cyangwa se abenegihugu bize imyuga, guteza igihugu cyabo imbere, kucyubaka ndetse no kwivana mu bukene aba ari ibintu byoroshye cyane. Kuri iyo mpamvu rero igihugu cy'u Rwanda rero cyamaze kwemeza ko hari amasomo agiye gukurwa mu mashuri, ndetse n'abarimu bize amasomo agiye kwigishwa kino gihe bakaba aribo barimu nyine, mbega twavuga ko bagiye kumera nk'abasubijwe kwibera. Ayo masomo reka tuyasubiremo tuyarebe, mbabwire amasomo bakuyemo, ayo bongereyemo, akaba ari n'amasomo nkubwira ko atakundaga kugaragara hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane, bitewe n'uko yarwanywaga. Mbega mbere nyine babonaga ayo masomo nta kintu yazamara, ariko baje gusanga ayo masomo ahubwo ari agomba gukura urubyiruko mu bukene, ndetse akanafasha n'igihugu kuba cyakiteza imbere, mbega kigakirigita inote. Mbere na mbere mbanje kukwakira kuri YouTube channel, kubwira ngo niba uri umunyarwanda ukaba wumva ikinyarwanda uba ugomba gukora subscribe, tugatezanya imbere, kubera ko nitwe tuba tugomba kubaka byinshi muri twe ndetse tukanagezanya kure. Mbere na mbere icyo nakubwira, mu masomo agiye kubanza gukurwa mu gihugu hose byihuse, ni amasomo yitwa amateka. Gutya twayigaga ngo tukiga amateka y'i Burayi, ugasanga turi kwiga ibintu by'i Burayi bidafite n'ikintu na kimwe bizamarira umunyafurika ndetse n'umunyarwanda muri rusange. Mu Rwanda bo bamaze kwanzura ko ayo masomo yose bagomba kubanza bakayakuramo. Irindi isomo ryitwa ngo ni geography, iryo ni isomo ry'ubumenyi bw'isi. Iryo somo naryo banzuye ko bagomba guhita barikura amasomo bigishaga igitaraganya, kubera ko ngo ni isomo ridafite ikintu na kimwe rimarira abantu baryize, kubera ko ubundi iryo ni isomo ryigwa n'abantu bazatwara indege, abantu babungabunga ibidukikije. Ugasanga rero twebwe kuba twiga isomo ngiryo nta kintu na kimwe bishobora kumarira umunyafurika cyangwa se umunyarwanda udakora muri iryo shami rirwanya abangiza ibidukikije. Kuri iyo mpamvu rero u Rwanda hari amasomo rwahise rwanzura ko rugomba guhita rwifashisha mu kugira ngo urubyiruko rw'iki gihe poroduwi ziva mu mashuri zijyajye ziza zifite umwimerere, ndetse bafite n'ikintu bazi by'umwihariko cyabafasha. By'umwihariko ugasanga ibi ngibi bizafasha abanyeshuri baturaniye imipaka. Nkubwira ngo igihugu cy'u Rwanda nicyo cya mbere kigiye kugerageza iyi sisiteme ku mugabane wa Afurika. Ikintu cya mbere bagiye kwimakaza ni ukwigisha ikintu cyitwa ubugeni. Niwumva ubugeni uhite wumva ni biriya bintu bijyanye by'umwihariko niba mu nzu ndangamurage, biriya bintu by'umwihariko bijyanye n'ubugeni cyangwa se icyo twita art mu Cyongereza. Nibyo bintu bagiye kubanza bigishe abanyarwanda, ku buryo umunyarwanda azajya wize art azajya bafite ubushobozi bwo gukora ibivaze, kuba yafata ibuye akaricongamo ikintu gishyashya, aho kugira ngo babigishe bino bintu by'ibigamboroji, bagiye kuzajya bafata babigishe ubugeni, ku buryo nyine umuntu azajya bazi gukora ibivaze, utunyamaswa mu mabumba, haba
ku buryo yajya afata n'ibuye akaricongamo akanyamaswa, agakora ibintu nyine bihambaye. Ikindi kintu ni uko bagiye kuzajya bigisha ikintu cyitwa gukoresha ikoranabuhanga ku buryo buteye ubwoba, kubera ko bamaze kubona ko buriya no mu kindi kintu kidindiza ibihugu bya Afurika ni ukuba umunyeshuri asohoka atazi no kuba yakoresha imashini. Icya gatatu bagiye kwigisha by'umwihariko, bagiye kuzajya bigisha abanyarwanda ikintu cyitwa icyongereza ku buryo buteye ubwoba. Ngira ngo icyegeranyo twakoze ejo nababwiye uburyo leta y'u Rwanda yanzuye ko umwarimu uri kwigisha mu mashuri yisumbuye utaratsinze icyongereza agiye gusubira ku ishuri kukiga nk'abandi bose, kandi ikindi mu gihe ataragikora nawe ngo agitsinde, akazajya agira amafaranga ahembwa atangana n'ay'abandi babashije gutsinda icyongereza, ku buryo nyine azageza kwigisha ibintu abyumva, abashe gufasha abanyeshuri gutsinda icyongereza ku buryo buhagije, ku buryo mbega igihugu cyacu kizazamukira ku iterambere riri ku muvuduko uhambaye. Ni ibyo ngibyo rero nabagezagaho uyu munsi, byamaze kwanzurwa bizatangira mu kwezi kwa 9. Reka ngushimire twabonye muri kino kiganiro, nge twaba ndi Isa, ndetse ngomeza gushimira wowe wagomeje gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi, kubwira ngo rero igihugu cy'u Rwanda cyanzuye ko kigomba guteza abanyeshuri imbere. Bino bintu wabonaga ngo ni segisiyo ngo zigisha amateka, ngo ubumenyi bw'isi, ubuvanganzo, ibi byose bigiye guteshwa agaciro, hajye higishwa ubuvanganzo bw'amagambo, higishwe n'icyo bita arts dusanga n'ubundi mu bugeni, nako cy'ubugeni ariko dusanga muri literature, ku buryo nyine uzajya usanga umunyarwanda azajya asohoka mu ishuri azi gukoresha imashini neza, azi kuvuga icyongereza niyo ataba akizi agerageza. Ikindi kandi ukazajya usanga abanyarwanda bose barangije kwiga ni umuntu ushoboye kuba yakora ikintu cyamuteza imbere. Amasegisiyo atazavaho ni isomo ryigisha, segisiyo yigisha imibare, fizike na shimi, kuko aya masomo yo aba akenewe nyine ku buryo igihugu gishobora no kwifashisha kivumbura ibintu byazifashishwa ejo hazaza kandi hanateza imbere igihugu. N'izindi segisiyo zose wari uzi bagiye kuzifata zose bazihurize mu isomo rimwe ryitwa entrepreneur, nibo bazajya biga ibijyanye n'ubukungu n'uburyo bakitezamo imbere bifashe ayo masomo yandi yose bazajya baba barangije kwiga, kubera ko nyine nk'uko nabikubwiye igihugu cy'u Rwanda cyarerebye gisanga nta bundi buryo cyazatezamo urubyiruko imbere, nta kazi babona bahereza abaturarwanda bose bari gusohoka mu ishuri, ku buryo n'abarangije kwiga bazifuza kuba bagira amasomo y'ibanze bahabwa ajyanywe n'ubwo bumenyi bugiye gutangira gutangwa, nabo bazubaka amashuri yihariye, bakazajya bagenda bagahabwa ubwo bumenyi, ku buryo bazajya bashyika hanze bagahita bihangira akazi, aho kugira ngo bajye birirwa hanze bategereje ngo leta ibi n'ibi ngo izaduhereza akazi, kandi nayo ubona ko igihugu cyacu atari igihugu kiri avanse cyane ku buryo cyahereza abaturage n'icya kabiri cyabo akazi. Reka ngushimire kwa kino kiganiro uko nabikubwiye, ndi Isa, kore subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Mbere na mbere tuba tugomba kubanza gushimira abakoze subscribe, kuko bagomeje kudufasha kwagura uyu muryango mugari wa Rwanda Room TV. Ngiye twabanye ndi Isaac cyangwa se unyite Isa. Ciao ciao.